نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كوميجي كي غاي تاوتا، ما هي السلفية؟ يا شيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري. فتجزي aho kuri nukta ya kabiri, ariko mbere yuko dukomeza nuko hari nukta twibagiwe muri ziriya nukta zirindwi shekhe yavuze. Nibagiwe kuvuga nukta ya gatandatu n'iya karindwi kuyisobanura. Kabonye ko shekhe azavuga nukta zikurikira: nuktatul ula arayivuga, nuktatul thaniya arayivuga, nuktatul thalitha, nuktatul rabi'a, nuktatul khamisa, النقطة السادسة. نقطة غتنتون سمات ومعالم المنهج السلفي أو السلفية. سمات بمنيتو، سمات بسبان علامات، سمات بمنيتو ومعالم نبرانغو المنهج السلفي جنزلة يباتو بانجريجي بمنيتو n'ibirango bigaragaza iki biranga almanhaj salafiyi, inzira y'abatubanjirije. Yani ukuvuga inzira y'abatubanjirije bifite umurongo n'ibimenyetso, ntabwo ari ikintu gusa umuntu yakwitira gusa ngo njyewe nkurikira inzira y'abatubanjirije cyangwa se akita ngo ngende umusarafi gusa akabyitira, ariko ntagendere ku bimenyetso no ku birango byabo. Bagomba gukurikira, hari ibimenyetso biranga iyo nzira, hari n'ibirango biranga. Naam. أو السلفية cyangwa se ni ukuvuga i au iragaruka kuri simatu wa maalimu. Ushobora kuvuga simatu wa maalimu assalafiyati cyangwa ukavuga simatu wa maalimi wa maalimu almanhaj assalafi. Ushobora kuvuga kimwe muri ibyo bibiri: simatu wa maalimi wa maalimu almanhaj assalafi, ibimenyetso n'ibirango by'inzira y'abatubanjirije, by'abakurambere, by'inzira y'abakurambere. Cyangwa ukavuga simatu wa maalimu assalafiyati, ibimenyetso n'ibirango by'umusarafi, yani by'iyo nzira y'abatubanjirije. Anuktatu sabi'a, anukta ya karindwi, alkhatimatu, n'umusozo, n'umusozo nyine w'iki, w'iri somo rijyanye rivuga kuri mahiya salafiya. Alkhatima, umusozo, wa fiha, hari muri umusozo harimo kalimatun mudhi'a. Muri umusozo shekhe yasozereje kuri harimo kalimatun mudhi'a, mudhi'atun harimo amagambo ari mudhi'a y'urumuri, yani amagambo meza y'urumuri. Filbabi, muri umuryango wa mahiya salafiya. Kalimatun mudhi'a. Alkhatima, ni umusozo. Wa fiha, no muri umusozo harimo kalimatun mudhi'a, amagambo meza y'urumuri. Filbabi, muri umuryango. Naam. Mu byo twize muri nukta ya kabiri, kuko niho twari tugeze, ubwo ngiye gusubiramo gusa mu ncamake. Muri nukta ya kabiri twizemo yuko mana yuko asalaf, ijambo salaf muri lugha ari mantakadama kawasabaka kafisini walifaudli. Tubona amagambo shirika yavuzemo dalili zigeze kuri eshatu. دليل يامبيني آية والسابقون الأولون. دليل يا كابري من حديث يا ابن مسعود خير الناس قرني. يوسني دليلي من دليل زفوغا سلف اصطلاحا. سلف ندين كيو يسوار كيو يسوار مونيتو يبا من يوا وفزي سلف وباقا مجيتي وباقا مجيتي وباقا فزقو هنگاها. أبقى السابقون الأولون المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان. يي حديث ياجيكو غالغازا noneho kuko iyi aya twaragaje kwanza asabikuna alawaluna baribo ko ari muhajiruna ansar nabaza bakurikira ku neza. Urumva Allah garagaza kwanza asabikuna alawana salaf ni bande ko ari abasuhaba baribo muhajiruna ansar. Noneho kubaza bakurikira Allah bashyiraho kondisiyo kugira ngo bazabone ibyo abangaba basabikuna alawana babonye. Allah bashyiraho kondisiyo yuko ari bagomba kubakurikira bi ihsan,
ku neza bagakuri bakabakurikira bakanoza neza mu kubakurikira. Rero Mtume sallallahu alayhi wa sallam atwereka ibinyejana byiza kuruta ibindi, avuga ni khayru nnasi qarni thumma alladhina lulahum thumma alladhina lunahum, arabagaragaza. Naam. Rero ikindi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yavuze muri hadith aravuga ati thumma ji'u aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu, agaragaza abantu bazaza noneho nyuma y'ibyo binyejana bitatu. Niba urebye ibintu by'ibihimbano n'ibyaduka na fitani nyinshi zigiye zitandukanye zatangiye kuba nyuma y'ibinyejana bitatu byiza, intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yavuze ko ari byiza, fitani nibwo zatangiye kuza, bid'a nyinshi zigiye zitandukanye zatangiye kuza hehe? Nyuma y'ibyo binyejana bitatu. Mtume atangiye avuga yuko nyuma y'ibyo binyejana hazaza abantu tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, hazaza abantu ubuhamya bw'umwe muri bo buzajya buza mbere, buzajya butanga indahiro ye ndetse n'indahiro ye ize itangwe mbere y'iki, arahire mbere yo gutanga ubuhamya. Twabonye ko icyo amagambo asobanuye guhera kuri tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu, twabonye ko aya magambo icyo asobanuye abantu bajya barahira banatanga ubuhamya, bajya boroshya indahiro, bajya barahira batitaye ku ndahiro bakora iki, barahire yaba ari kubeshya yaba ari mukuri, arahire atitaye ku ndahiro yarahiye. Ibintu bigaragaza uburyo abantu bazaza nyuma y'aho ngaho ukuri kuzaba ari guke muri bo. Naam, muri Fathul Bari igitabo cya Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar rahimahullah igitabo cyitwa Fathul Bari, igitabo gisobanura hadithi za Sahih al-Bukhari. فتح الباري في شرح صحيح البخاري. الإمام ابن حجر كل نهر يتسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. رفقت أي في حالين إن دايرو وهم يبون يمريبو وزجبو زمبري إن دايرو ي من دايرو إزمبري وهم يبقى يعني إن دايرو تانجو وهم يبقى غبي سبحان أي في حالين مبودي وبيري نكوفق إن دايرو kuzambere y'ubuhamya n'ubuhamya kuzambere y'indahiro ni fi hala, ni mu buryo bubiri, ntago ari mu buryo bumwe, ntago ari kuvuga ngo umuntu indahiro yizagiza mbere n'ubuhamya bwe buze mbere icyarimwe, ahubwo ni fi hala, ni mu buryo bubiri butandukanye. Araje aravuga ati walaysa almuradu anna dhalika yaka'u fi halatin wahida, ntabwo ikigamijwe ahangaha, ntago ikigamijwe anna dhalika yaka'u fi halatin wahida, ntago ikigamijwe ahangaha yuko ibyo bizajya bibera iyo shahada izageza mbere cyangwa se na yamini ye n'indahiro iza mbere, ntabwo kigamijwe ari uko ibyo ngibyo bizajya biba yaka ufi halatin wahida, bizajya bibera mu gihe kimwe, oya, li annahu dawrun, ahubwo ni kubera ko bikoze iki, ni ibintu bibiri bitandukanye, ni ikintu kizagikorwa rimwe habe hakorwa iki cyangwa se ubundi hakorwe ikindi. Rero ngo kalladhi yahrisu ala tarwiji shahadatin fayahlifu ala sihhatiha liyukawiyaha, urugero ni nko kuri wa wundi ukora iki, yahrisu ala tarwidi shahadati la tarwidi shahadatin, nko kuri wa wundi usanga ashishikajwe no gukora iki, no gukwirakwiza ubuhamya bwe, fayahlifu ala sihhatiha, akaba yanarahirira ko ubuhamya bwe ari ukuri, akarahira ko ubuhamya bwe ari ukuri, liyukawiya, kugira ngo abuhe imbaraga. Naam. None Ibn Hajar aranjaza na kauli Ibn al-Jawzi, aravuga ati waqala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi rahimahullah aravuze ati المراد انهم لا يتورعون ويستهينون بامر الشهاده واليمين, ikigamijwe hangaha ibn al-Jawzi aravuga ati المراد ikigamijwe muri tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu yaminuhu shahadatahu, ikigamijwe nuko المراد ikigamijwe انهم nuko abo bantu la yatawarrauna, ntibazajya batinya, nta gutinya bazajya barangwa nako mu ndahiro, wayastahinuna bi amri shahadati, kandi bazajya batesha agaciro iki, bazajya batesha agaciro bi amri shahadati wal yamin, bazajya batesha agaciro ubuhamya bwabo, yari umuntu yahita ngo yavuze ukuri cyangwa ntiyavuze ukuri, ntabwo yahita ko yarahiye mukuri cyangwa se mu kinyoma, ntabwo yahita ko indahiro cyangwa se ubuhamya yasabwe. Urugero habayeho wenda habayeho gushyambirana, bamuhamagara mu rukiko cyangwa se bamuhamagara ku bantu bashyambiranye bakamubwira ati zana ubuhamya bwawe, ese ni iki uhamya kuri iki kintu cyabaye, ntabwo hajya bita ngo yakoze shahadatu alhaq cyangwa shahadatu zur,
nta gutinya bazaba bafite, ahubwo bazajya bakora iki? Bazajya nta gutinya bazajya bafite mu ndahiro no mu buhamya bwabo, ndetse bazajya banatesha agaciro cyangwa se banasuzugure ibijyanye n'ubuhamya n'indahiro. Aravuga ati al-muradu annahum la yatawarrauna wa yastahinuna bi amri ash-shahadati wal yamin. Naam. Na muri riwaya tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu, muri riwaya Ibrahim an-Nakhai ari muri baruwati bi hadith ari mubakiri hadith muri riwaya ndiri muri gitabo cya Bukhari, nuko Ibrahim an-Nakhai Ibrahim numwe banyeshuri ba Abdullah ibn Mas'ud akaba numwe mubakiri hadith kuri ibn Mas'ud mu batabiina. Ibrahim aravuga ati kanu yadribunana ala ash-shahadati wal ahdi, kanu yadribunana ala ash-shahadati wal ahdi. Abasahaba yani abarizi babo babigishaga babakubitaga bakiri bato, kanu yadribunana badukubitiraga ala ash-shahadati kwihutira gutanga ubuhamya, wal ahdi n'indahiro barabidukubitiraga cyane. No mu yindi lafzi ابن حجر رفقة زاد المصنف بهذا الإسناد في أول الفضائل نمغى عند الإمام البخاري كري إسنادي منهان جيوجي تابو تيا فضائل يون جريمو إجامبو ديا إبراهيم النخاء يوهي أفضل تيوى كان يضربوننا ونحن صغار بادكو بتاقتوتي باتو نكو بغا كنيتي نو السلف الصالح والصحبة باكو بتاقبانا باتو باركو باهو وريري نيموكي هو تريقو تانغو وهميانا وكوريكي نوكو راهي الموسى ونحن صغار وذكرت وكذلك اخرجه مسلم بلفظ الامام ابن حجر رواه تنينو كونغو قال الامام مسلم ياتي اي حديث منفغي فغا نغو كانوا يا ابراهيم النخا يفغاتي كانوا ينهون ونحن غلمان على عن العهد والشهادات, كانوا ينهون ونحن غلمان عن العهد والشهادات غبابو زغا تشيباتو بيغا باتو زغا تشيباتو ونحن غلمان تجي لبانا باتو عن العهد باتو وزاقا كراهرا يعني كراهر وسا منكوية وطلا كراهرا والشهادات نغو تانغو مهمنا بارا بتو وزاقا. الإمام ابن حجر فقط وسيأتي في كتاب الأيمان والنذور نحوه هرازا كوزا يزين دي حديث بجتابة الأيمان والنذور بجتابة الإمام البخاري يفوزي هرمو مرجع قولكو كتاب الأيمان والنذور igitabo kivuga ku ndahiro wa nudhuri ni nadhiri haraza kuzamo indi mvugo isa nkiri yivuga ngo aho Ibrahim yavuze ati ngo wakana ashabuna abantu bacu bavuga nyina abasohaba wakana ashabuna yanhaunana wa nahnu ghilmanun an ash-shahada, ngo abantu bacu batuzaga tukiri bato kwihuta gukora iki gutanga ubuhamya. Wakala Abu Umar ibn Abdul Bar al-Hambali undi mbamenye bakomeye cyane aravuga ati عليه ابن أزكي زنا جاء ابن عبد البر رفقا نقول معناه عندهم النهي عن مبادرة الرجل بقوله أشهد بالله مرتو وعلي عهد الله لقد كان كذا ونحو كذا. ابن عبد البر الحنبلي رفقا نقول معناه عندهم يتوب السبان يكربو يعني كفانقو وكانوا ينهوننا عن الشهادة واليمين كما سيضربوننا icyo bisobanuye indaho mukuri boni annahyu icyo byari bisobanuye kuba kubita abana kuba kubikira indahiro no gutanga ubuhamya ma'anahu inda mukyo bisobanuye kuri bo annahyu nukubuza an mubadarati raduli nukubuza ku muntu yakwihutira bikaulihi kwihutira kuvuga ashhadu billahi nukumu harimo kubuza umuntu gukora iki byabaga ari ukubuza umuntu bikawulihi kwihutira kuvuga ashhadu billahi ngo ndahamya Allah cyangwa se ngize Allah umuhamya. Umuntu akihutira kuvuga ngo ashhadu billahi ndahamya kuri Allah cyangwa se ngize Allah umuhamya ko byagenze gutya cyangwa se ikintu kimeze gutya, cyangwa umuntu akaba yavuga ati ngo alayya ahdullahi cyangwa se indahiro ya Allah kuri njye lakad kana kadha wa nahu kadha ngo habaye gutya na gutya. Naam. Noneho al-imam ابن عبد البر رفقت وإنما كانوا يضربونهم وإنما كانوا يضربونهم على ذلك وإنما كانوا يضربونهم على ذلك حتى لا يصير لهم
به عادة حتى لا يصير لهم به عادة فيحلفوا في كل ما يصلح وما لا يصلح. حتى لا يصير لهم به عادة فيحلفوا في كل ما يصلح وما لا يصلح. نعم، ابن عبد البر الرواتي: وإنما كانوا يضربونهم على ذلك. ngo byukuri nta kindi usibye yuko bakoraga iki, kanu yadribunahum, babakubitiraga ibyo, ala dhalika, babakubitiraga ibyo, yani indahiro, kwihutira kurahira no kwihutira gutanga ubuhamya, babibakubitiraga, hatta la yasira lahum bihi adatun, kugira ngo ntibizabe akamenyero kuri bo, kugira ngo ibyo ntibizabe akamenyero kuri bo, fayahlifu, ko kuba barahira, fi kulli ma yasluhu, bitazaba bira akamenyero bakajya barahira, fi kulli ma yasluhu, mu bikwiye, mu bintu byose bikwiye, wama na yasuhu n'ibidakwiye. Rero baba kubitaga kujya gutazaba iki, bitazaba akamenyero kuri bo, bikajya bikabatera kujya barahira ibikwiye n'ibidakwiye, iby'ukuri n'ibitari by'ukuri, bakaba barahira batitaye. Niyo mpamvu baba kubitiraga izo ndahiro zabo kugira ngo babatoze umuco wo gukora iki, ntimukarahire, ntimugakunde gutanga ubuhamya mu bikwiye n'ibidakwiye. Nabwo mugiye gutanga ubuhamya, mugomba kuba mukoze iki? Mugomba kuba muzi ibyo mugiye kuvuga. Naam, nkuko Allah avuga ati: illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun, illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun. Yurida ligaragaza abanya avuga yuko iyo ngiyo illa man shahida bilhaqi, uretse wa wundi uzahamya ukuri, guhamya ukuri. Amya avuga ko bilhaqi aho ngari la ilaha illa Allah, illa man shahida bilhaqi ay bila ilaha illa Allah wa hum ya'lamun. Nukuvuga shahada yawe ugomba gutanga, ubuhamya ugomba guhamya, ugomba kubuhamya wa hum ya'lamuna, uzi ibyo uri kuvuga. Shahada igomba kugendana na ilm. Ubuhamya ugiye gutanga bugomba kuba ari ubuhamya utanze bujyanye n'ubumenyi. Ibyo biri muri sharti za la ilaha illa Allah, ni al ilmu, ni ukuba umuntu ufite la ilaha illa Allah yawe, uyifitiye ubumenyi, unayisobanukiwe. Kubwa dalili ivuga ngo illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun, uretse babandi bazahamya, uretse wawundi wahamije iki, uretse babandi bahamije la ilaha illa Allah bakayihamya neza, wa hum ya'lamun, kandi babifitiye ubumenyi cyangwa se babizi, bafite ubumenyi bw'iyo shahada. Kuvuga rero abanya bavuga ati iyo shahada ibigomba kugenda na ilmu, ntabwo shahada yenda na jahali kuba waza gutanga ubuhamya ku kintu utazi, nko gusaba cyumvise kandi utanakizi, ntacyo wabonye, ntabwo cyabaye uhari. Wapfuye kumva gusa abantu bavuga, wowe ukaza uhugira hejuru ngo byagenze gutya, icyo gihe umuntu aba akwiye gukurizwa kugira ngo ahabwe umuco. Naam, noneho Ibn Hajar mu magambo yavuze yahise avuga ati ngo yahtamilu an yakuna al-amru fi shahadati ala ma qala, yahtamilu an yakuna al-muradu an-nahyi an ta'ati shahadati wa tasaddi laha. Arangira avuga ati ngo li anna al-insana, Ibn Hajar amaze kuvuga nyine alikora ta'liq ku magambo yavuzwe yabamenye, aravuga ati ngo kubera iki byose byagenze gutyo, kubera iki bakubitwaga byagenda gutya? Aravuga ati ngo li anna al-insana mu'arradun lin-nisyani was-sahwi wa la siyama wa hum idhaka ghaliban la yaktubun. Kubera iki bakubitwaga ngo li anna al-insana, uko umuntu igihe cyose mu'arradun lin-nisyani, umuntu igihe cyose ahura n'iki, akunze guhura na nisiyani na sahu, akunze guhura no kwibagirwa, wala siyama by'umwihariko wa hum idhaka, bo muri icyo gihe ghaliban akenshi, la yaktubun ntabwo bandikaga, aba Ibrahimu Nakhai mu gihe cy'abasohaba ntabwo bandikaga, bafataga ibintu byose mu mutwe, bumvaga hadithi bagahabwa ilmu bakayifata mu mutwe badakoze iki, batandika. Rero Ibn Hajar aravuga ati impamvu nuko li anna al-insana mu'arradun lin-nisyani was-sahwi, nuko umuntu ahura no kwibagirwa mu buzima bwe, wala siyama by'umwihariko. Impamvu babuza kwihutira guhamya, gutanga ubuhamya, nuko abantu icyo gihe, nuko umuntu kwanza cya mbere ahura no kwibagirwa ikintu uri guhamya cyangwa se ugiye kurahira, ntabwo ushobora kuba wakibagirwa, ushobora kuba wagira ibyo wibagirwa. Rero bakubwiraga icyo, kubera ko umuntu akenshi ahura no kwibagirwa,
by'umwihariko bo muri icyo gihe izaka ghaliban muri icyo gihe akenshi la yaktumura ntabwo benshi bandikaga bafataga ibintu mu mutwe rero bakabakurikira icyo ngicyo kugira ngo ntibakoroshye ntibazigire boroshye iki ibintu bijyanye n'iki n'indahiro wallahu a'lam. نعم تبونني دي حديث دي في صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها قال سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم أي الناس خير رفق قال القرن الذي أنا فيه ثم الثاني ثم الثالث في حديث كرا يسواني نون عبد الله البخاري رفق تي وفي الباب أحاديث عدة نمري مرجانجو وكزني زدليز وكري السلف الصالح هذه حديث نيشي تانيز تندوكني فالآية التي مضت رنجة أبو كري آية يبانج رفقتي فالآية التي مضت من سورة التوبة آية تنبوت من سورة التوبة وما جاء من الحديث نحديث زاج تدل زرقرقزة على خيرية الصحابة رضي الله عنهم زرقرقزة وقيزة بقبى الصحابة كواري ببيزة وقيزة بقبى الصحابة يعني وكوبا أريبيزة وكوبا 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 أبا الصحابة كواري ببيزة kuruta ababanjirije wa annahum wakan naho kuruta abaje nyuma yabo wa annahum kandi bo abo basohaba khairul ummati ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam niwo muryango mwiza abasohaba kuruta niwo muryango mwiza kuruta abandi bose ba'da rasulillahi babayeho mu gihe kinwa y'Imana yani niwo muryango mwiza kuruta abandi wabayeho nyuma y'inwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yani nyuma y'inwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam abantu beza ni abasohaba hanyuma gakurikiraho abandi ndetse n'abantu beza mu gihe kinwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam baba yumukije nake ni abasengendo b'inwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam nta muntu mwishora kubaho kurenza abasomo b'inwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam wa mimma la shakka fihi ahari twaga bukiriro Sheikh Abdullah al-Bukhari wa mimma la shakka fihi wa la rayba no mu kintu kitari no mu bidashidikanywaho annahum as-salafu al-mutaqaddimu alayna nuko aribo bakurambere batubanjirije babayeho mbere yacu fil fadli mu byiza wal ilmi no mu bumenyi wal imani no mu kwemera radiyallahu anhum Allah abishimire ni kuvuga ntawe ushobora kugira imani irenze y'abasohaba nta n'ushobora kugira ibyiza birenze by'abasohaba nta n'ushobora kugira ubumenyi burenze bw'abasohaba uko umuntu aho umuntu yajya hose ntabwo ashobora kugira ilmi irenze y'abasohaba kubera ko bushahidu shahadu tanzila bo bakoze iki babaye abahamye cyangwa se babonye Qur'ani imanuka bo babayeho shahadu tanzila babayeho mu gihe Qur'ani iri kumanuka bigishwa n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam talakkaw al-ilma bafashe ubumenyi an rasulillahi sallallahu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bakuye ubumenyi ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ghadban fariyan ari bubisi ni ukuvuga bakoze iki bafashe ubumenyi babwakira ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam bubisi buva mu kanwa k'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam bamwigaho mushafatan bize ku ntumwa y'Imana mushafatan imbona nkubone avuga bumva ni ukuvuga rero nta muntu ushobora kugira ubumenyi nta n'umuntu ushobora kugira imani irenze y'abasohaba niyo mpamvu ari abantu tugomba gukurikira kandi tugomba no kumvira mu gihe bakiriye hadithi iyo hadithi ikaza iri mu nzira iri sahihi icyo gihe nitegeka gukurikira iyo hadithi no kureka n'ibitekerezo byawe uko byaba bimeze kose no kureka n'ibitekerezo by'abantu uko byaba bimeze kose ubugomba gukurikira hadithi ahubwo icyo ubugomba gusabwa ni icyo usabwa mu gihe utasobanukiwe iyo hadithi ntabwo byemewe kwihutira kuyihakana cyangwa se kuyipfobya ahubwo ikintu ugomba gukora ni ukubaza abasobanukiwe bakagusobanurira iyo hadithi ni ukubaza abakurusha ubumenyi bakagusobanurira hadithi ariko ntukore iki ntushake kuzana amarangamutima cyangwa ushake kuzana ibitekerezo byawe ngo urabona ngo iyi hadithi mudabona iyi hadithi urabona igihe tugezemo ibyo by'igihe tugezemo Allah amanu ya Qur'an kugira ngo tubere umuyoboro rero niba ari kugira ngo kubere umuyoboro ni nakuyobore uba ugomba kwigirira kuyobora ntabwo ari wowe ugomba kuyoboza ibitekerezo byawe nkuko Imam Ahmad rahimahullah mu gitabo cya usulu sunna gitabo cya usulu sunna kuvuga imisingi ya sunna imisingi y'idini ya kiisilamu yaravuze ngo ngo na wa wundi uzumva imvugo cyangwa se akumva hadithi la yablughu aqluhu ariko akumva imvugo akumva hadithi ubwenge bwe butari kuyakira neza ajya kuri iki ajya baza none Imam Ahmad rahimahullah aravuga ati innamal qabulu wattaslim Imam Ahmad aravuga ati kimwe agomba gukora mu gihe yumvise hadithi ntabwo ari kuyisobanukirwa
ajabaza ikindi inama alkabulu watasimu mu byukuri igisabwa mu gihe munyumvishe hadithi ikintu agomba kurangwa nacyo ni alkabulu n'ukwakira iyo hadithi watasimu no kwibombarika no guca bugufi n'ukwakira iyo hadithi alkabulu watasimu akanicisha bugufi akemera ibyo hadithi yavuze lima dalla alayhi byakirwa n'ubwenge bwe bitakirwa n'ubwenge bwe agomba kwakira iyo hadithi ahanga niho uzasanga abantu ba bid'a akenshi bagwira kuri iki kintu abantu ba bid'a ntago bagira kabul na taslim kuri hadithi zinunga y'Imana sallallahu alayhi wa sallama bazakira amaranga mutima rimwe rimwe n'impamvu zumva umuntu wa bid'a ari gufata hadithi ari kwigoya kubera iki ntabwo yajyanye n'ibyo ashaka ntiyajyanye n'ibyo yamenyereye ntiyajyanye n'ubwenge bwe ahubwo arashaka gukora iki yuridu an yuqaddima aqlahu ala an-naqli arashaka gushyira ubwenge bwe imbere y'iki ya dalili cyangwa se yuridu an yuqaddima aqlahu ala shar'i arashaka gushyira ubwenge bwe hehe imbere y'idini ubwenge ntabwo buzi imbere y'idini ubwo yasaga abantu babiga bati murabona mwe ngo abantu ba sunna ubwenge bwabo iyo bari kwigishwa ngo ubwenge bwabo bameze nk'aho babufungiye ahantu ntiyabukoresha ariko ayo ni amakosa ayo ni amakosa abo bari kuvuga bo bashaka kugaragaza n'ubwo uzumva umuntu abiga bati ngo ngiye ntabwo ndinama ku buryo ibyo wambwira byose nabyemera izo ni dalili z'abantu ba bida uzumva ngo bati ngo ngiye ntabwo ndinama ku buryo wanjyana nk'uko wishakiye yari ashaka kuvuga ngo dalili uri kumuhereza ntabwo ashobora kuzikurikira nk'uko ushaka kubimusobanurira rero izo ni alama y'abantu ba bida bakora iki yuqaddimuna uqulahum ala shar'i bashyira ubwenge bwabo imbere y'iki imbere y'idini bashaka kuyoboza idini ubwenge bwabo kandi ntabwo bishoboka ubwenge bwawe butandukanye n'ubwa runaka ubwenge bwawe ntibumeze nk'ubwanjye uko utekereza ntabwo ariko njye ntekereza n'uko njye ntekereza ntabwo ariko uriya atekereza rero twe tugomba kuyoborwa n'iki tugomba kuyoborwa n'idini kubera ko Allah yavuze ati itabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum mukurikire umuyoboro mukurikire ubutumwa bwamanuriwe hehe mwamanuriwe buturutse ku murezi wanyu wa la tattabi'u min dunihi awliya Allah tubuza gukurikira iki gukurikira ibindi bihabanye n'ubwo butumwa ni ukuvuga rero ubwenge bw'abantu buratandukanye nyuma ubwenge bwacu bwose bugomba gukurikira tugomba kubukoresha dusobanukirwa dalili tunashyira imbere dalili ubwenge bwacu uko ubwenge bwacu tukabushyira inyuma yari mbi ukora iki ntidusabe kuyoboza dalili zimwe mu ngaruka zo gukoresha ubwenge zimwe mu ngaruka zo gukoresha ubwenge zigatuma abantu bayoba ni aho umwana wa Nuhu alayhi salam yabwiye umwana we muri suratu Hud ya bunayya irkam ma'ana ye mwana wanjye irkam ma'ana urira tujyane mu mujye muri bwa bwato Allah subhanahu wa ta'ala yamaze gutegeka Nuhu akora iki anishna'il fulk akore ubwo bwato anashyiremo abantu bose bamwemeye ashyiremo n'inyamaswa zose gabona gore amaze kubikora Nuhu akorera dawa umwana we ari mu bantu bakoze iki bigometse ku butumwa bwa Nuhu none Nuhu aramubwira ati ya bunayya irkam ma'ana wa la takum ma'al kafirin mwana wanjye urira inkuge tugende ntube mu bantu bahakanye umwana yakoresha ubwenge aravuga ati kala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' umwana aravuga ati ngenda aza kurira he ndaza guhungira ku musozi uraza kundinda amazi iyo niyo aklo ubwo ni ubwenge se ibyo ari kumubwira ni wahyi ibyo ari kumubwira ya bunayya irkam ma'ana ayo ni amagambo ya wahyi yahishuriwe mwinjire mu bwato iyo ni wahyi se ari kumubwira urumva ni dalili yamuhaye urira mu bwato njyewe ndi so wawe ndakubwira ibintu nzi disco ndakubwira ibintu nzi na Allah mpaye mu wahyi urira mu nkuge tugende aho umwana aravuga ati sa'awi ila jabal akoresha ubwenge bwe akora iki ashyira ubwenge bwe imbere ya dalili aravuga ati sa'awi ila jabalin ndahungira ku musozi ya asimuni min alma undinde amazi nyarago ndi buruhame uwo muhengeri nuza ngenda gukora ikintu gakuba nahungiye ku musozi umwana ahungira ku musozi Allah avuga ati fakana bainahuma almawju fahala bainahuma almawju hagati bainahuma almawju hagati y'umwana nasi hazi iki bakingizwa n'iki haza umuhengeri urabakingiriza yani ukingiriza Nuhu uba urukuta hagati ya Nuhu n'umwana we umwana akora iki fakarmel mugurakina abamugakora iki abamubaruhama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah avuga yuko iyi ni ingaruka y'umuntu wakoresheje ubwenge abushyira imbere ya dalili nk'uko umwana wa Nuhu alayhi salam yoramye nyuma yo gushyira ubwenge bw'imbere akaburutisha dalili ni nuko nk'uko umuntu wese washyize ubwenge bw'imbere ya dalili yorama akajya muri bid'a no muri shirki no mu bihimbano
niko abigwamo igihe yakoze iki igihe yashatse gufata ubwenge bwe ngo aburutishe dalili iyo ni ingaruka y'ubwenge umwana wanuye yakoresheje ubwenge bwe butuma yorama kubera iki yakoresheje ubwenge mu mwanya wa dalili igihe haje dalili ubwenge bwacyo bugufasha no gusobanukirwa nkuko Sheikh Al-Albani rahimahullah avuga yuko ubwenge bugufasha no gusobanukirwa ni fahamu dalili ariko ntago ari gukora iki ntago ari kuburutisha dalili naam Sheikh Abdullah Al-Bukhari avuga ati lakin hahuna su'alun muhimun ariko hangaha dufite ikibazo cy'ingenzi hahuna su'alun muhimun dufite ikibazo cy'ingenzi wahuwa aricyo yani twa tugomba kwibaza hangaha aha hahuna aha hari iki su'alun muhimun hari ikibazo cy'ingenzi tugomba kwibaza wahuwa aricyo kigikurikira hari tahdidu zamaniyu alwaridu fi hadithi ibn mas'ud wa aisha وغيرهما من الأحاديث كاف في تحديد معنى السلف اصطلاحا تنيتي باسو مري حديث عبد الله بن مسعود هاجي تحديد هاجي كوجينا هاجي كوجينا يبيه بجيزة بجافوز خير الناس كارني ثم الذين لونهم ثم الذين لونهم مري حديث يا عائشة خير الناس أنتم رفوتي القرن الذي أنا فيه ثم الثاني ثم الثالث ruva haje kugena ubwiza nabeza bagenwe mu bihe bingahe bagenwe mu binyejana bitatu none Sheikh arabaza aravuga ati hana ricyo tugomba kwibaza hali tahdidu zamaniyo ese ukugenwa ese igenwa ry'igihe ryavuzwe alwaridu igenwa ry'igihe cyangwa se kugenwa kw'igihe alwaridu kwavuzwe cyangwa se kwaje fi hadith ibn mas'ud kwaje muri hadith ibn mas'ud na Aisha ukugena igihe hali tahdidu zamaniyo ese ukugena igihe alwaridu byaje fi hadithi ibn mas'ud wa aisha byaje muri hadithi ya ibn mas'ud na hadithi ya aisha wa ghairihi ma no muzindi hadithi zitarizo muri hadithi nyinshi zivuga kuri ziba muri muryango ese ukugena igihe kafin bihagije fi tahdidi ma'na salaf istilahan ese bihagije ibyo ukugena igihe byonyine gusa bihagije mu kugena igisobanuro cyabeza batubanje istilahan mu mvugo y'abamenye mu idini ese ukugena igihe byaje muri hadithi ya Ibn Mas'ud n'iya Aisha no mu zindi hadithi nyinshi zitandukanye ese ukugena igihe byaje ukugena igihe gusa byonyine gusa kafin bihagije fi tahdidi ma'na salaf istilahan ese bihagije mu gusobanura igisobanuro mu gutanga igisobanuro cya salaf cyabakurambere muri istilaha mu idini bimana akhar shekha zabati mu bundi busobanuro mu bisobanuro bindi abaje ikibazo no mu bindi bisobanuro bindi kugira byumvikane bimana akhara mu bindi bisobanuro ese hal kullu man asha fi dhalikum al asr ese niko buri muntu wese wabaye muri cyo gihe niko buri muntu wese wabaye muri cyo gihe al mubarak igihe cyuje umugisha cyari kirimo khair nyinshi ese niko buri muntu wese wabaye muri cyo gihe yakfi kuba muri cyo gihe cyavuzwe ese birahagije an yakuna min as-salaf as-salih alladhina iqtada bihim ese buri muntu wese wabaye muri cyo gihe cyiza cyavuzwe we yamukije na cyabuye mu gatatu ese niko buri muntu wese wabaye muri cyo gihe cy'umugisha ese bihagije kuba yaba mu bakurambere beza alladhina iqtada bihim biganwa bafatirwaho urugero rwiza cyo kibazo Sheikh yaragamije مري هل التحديد الزمني والوارد في حديث ابن مسعود وعائشة وغيرهما من الحديث كاف في تحديد معنى السلف اصطلاحا اسي هل كل من عاش في ذلك من العصر المبارك اسي نيكو بري منويسي وباي منشي جيه تيزا كم مجيشا نيكو بري منويسي وباي يمو بي حديث كوبا يا بارو مغي مباكورا مبري بيزا باتو بانجيجي بفاتيرو غورو جيرو غيزا هاونجي تيوزا كم فيكاني اسي بري منويسي وباي يمو tutitaye kuwa ari we ese niko buri muntu wese abaye muri ibyo binyejana ari mwiza aljawabu la igisubizo ni uko hoya igisubizo ni hoya ni ukuvuga ntabwo ariko buri wese la kafan ntabwo ariko bimeze kafan rwose ni ukuvuga ntabwo ariko buri wese wabaye hehe wabayeho muri ibyo binyejana byavuzwe bitume yavuze ntabwo ariko ntabwo kuba muri kinyejana by'ubwabyo bihita bimushyira hehe bihita bimushyira mu gisobanuro cy'iki mu gisobanuro cy'abakurambere beza ni kuvuga hari ababayemo ariko ari ibyigomeke
urugero ba Abu Lahab ba Abu Jahl abo bakoze iki abo ni abantu babaye muri ibyo binyejana byiza Abu Lahab yari se wabo w'inwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam na Abu Jahl ni abantu bari mu muryango w'inwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam babaye mu kinyejana cyari ko ntago binjira min as-salafi salihi ntago binjira mu bakurambere biza batubanjirije la qat'an huwa rwose mukuri ntabwo ari byo لأن السبكة الزمنية كبيرة كوباهم بري تانغوا سي أغتانغا كويجيه أكوباهم بري يعني أكوباهم بري كويجيه روناكا يعني أغتانغا كومونيا أغتانغا كباهم مجيه تيزا كومونيا أغتانغا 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 ودي كويجيه مجيه ليس كافيا نبجيه ونين هابغو بيهاجيجي في تعيين السلفي نبيهاجيجي كوغالغازا كوموناريكي nibihagije mu kugena no mu kugaragaza ko umuntu ari iki ari umukurambere mwiza yani ukubaho mbere kw'igihe ni anna sabqa zamaniya kubera ko ukubaho mbere kw'igihe yani ukubanza kw'igihe byonyine laisa kafiyan nibihagije fi ta'yini salaf nibihagije ukugaragaza ko uyu ngwa ari mu bakurambere beza idla budda kubera ko ni ngombwa idla budda kubera ko ni ngombwa an yubatha ila dhalika ni ngombwa yuko hakora iki hagerekwa kuri iki gisobanuro cyo kubaho mbere kw'igihe ni ngombwa ko hagerekwa ila hadha hagerekwa kuri iki gihe kukubaho mbere kw'igihe ni ngombwa ko hakora iki hagerekwaho iki kaidun muhimmun hagerekwaho igifungo muhimmun cy'ingenzi yani hagomba kugerekwaho iki hagomba kugerekwa hamwe no kubaho mbere kw'igihe hagomba gukora iki hagomba kongerwaho hakagerekwaho kaidun muhimmun ikintu cy'ingenzi igifungo cy'ingenzi kiri gikora iki gifunga maana kikayifungira maana ku kintu runaka wahuwa iyo kaidun ari nayo ikurikira muwafakatuhu hamwe no kuba umuntu yarabayeho mbere akabaho mbere akaba mu bintu byiza hagomba kongerwaho agafungwaho ikindi gifungo kindi cy'ingenzi wahuwa ari cyo gikurikira ari cyo muwafakatuhu uyu muntu agomba gukurikira agomba kujyanirana muwafakatuhu agomba kujyana lilkitabi wa sunna agomba kuba hamwe no kubera abaye mu gihe cyiza agomba kwemeranya akajyana lilkitabi wa sunna akajyana na Qur'an na hadithi wa fahmi sahabati radiyallahu anhum no gusobanukirwa Qur'an na hadithi nk'uko abasaba babisobanukiwe radiyallahu anhum Allah bishimire iyi niyo kaidi ingenzi igomba kubaho iyi ni kaidi ni igifungo cy'ingenzi kigomba gukora iki kigomba kongerwa kukubaho umuntu yarabaye muri ibyo binyejana byiza hagomba kwiyongeraho ikindi iki kugira ngo abarwe ko ari umwe muri bo niba ntabyo niba iyi kaidi idahari uwo ngo ntago arabwa ko ari min as-salaf ntago arabwa ko ari mu bakurambere beza batubanjije niyo mpamvu wumva yuko ari yo mpamvu uzabona ijambo salaf ritavugwa ryonyine rivugwa iyo havuzwe hongerwaho as-salihu ubungirogo beza asalafu abakurambere asalihu beza kongirwaho beza kubera ko harimo asalafu palihu harimo abakurambere babi abo ngabo ntago bakora iki abo ngabo nta gaciro bahabwa nta nubwo tuba tunabitayeho mu idini twita hehe iyo tuvuze asalafu abagomba kongerwaho asalihu kugira ngo havugwe abandi beza bajyanye bemeranyije na Qur'ani na hadithi ndetse no gusobanukirwa ko basohabe uburyo basobanukiwe iyo Qur'ani na hadithi Sheikh Abdullah al-Bukhari avuga ati walihadha aina yo mpamvu walihadha najidu anna a'immata sunnata aina yo dusanga anna a'immata sunna yo dusanga amenye bakomeye cyane bahadith yana amenye bakomeye cyane bidini a'immata sunna bamenye bakomeye bidini yukayid hadha al-istilaha bakoriki bashyira igifungo kuri iyi istilah kuri iyi mvugo fayakuruna bakavuga bati as-salafu as-salihu bashyiraho igifungo bakavuga ati as-salafu as-salihu ni ukuvuga iri zina ntabwo barivuga ari mutlaka ntabwo barivuga ribereye aho ngo bavuge gusa ngo as-salafu ahubwo bakora iki bashyiraho kaid bagashyiraho igifungo gifungira iri zina salaf kirifungira ku kintu runaka ni as-salafu bahe as-salihu beza liyakhruja bidhalika kugira ngo havemo kuri ijambo as-salafu as-salihu kugira ngo havemo as-salafu palihu havemo abakurambere babi apalihu ni kinyo cya asalihu salihu ni beza apalihu ni babi kugira ngo liyakhruja bidhalika kugira ngo iyo bavuze asalafu salihu bavuga gutyo liyakhruja bidhalika kugira ngo havemo kuri icyo gifungo
السلف الطالح أبكورا بريبابي ممن كان في عصرهم مريبا باند بكورا بريبابي باكوزيكي بابا يوم جيتشابو ولكن ولم يكن على فهمهم أريكو هباري هي بابا يوم جيتشابو ولم يكن على فهمهم بتجز باكوريكي بتجز باكوريكيرا كما سبب بابا موسوعة كيقول كما سبب بتجز باكوريكيرا وجاب سبب موسوعة كي القرآن ومن والهم ننزل يابو ومن هاجهم من والهم ننزل بيوسنيكي من مروغو إنزيلا روم بايرو بفغاني ما بفغيكي بكرة قيد بفونغا إيجامبو ليا السلف بكاري فونجي لكوري الصالح ليخرج بذلك ويانغو هذيمو السلف الطالي وهذيمو أبكورا بري بابي ممن كان في عصرهم باري هم مجيني جنة تابو جنوة سي مجيني تابو ولم يكن على فهمي عليكم وكبات عليكم ونزلا يقول كنت يا قرآن يقول سورة يا قرآن هو كوا صبر الله سبحانه كيوي ومن والهم ومن هاجهم ليسي بتالي نكو ونزلا يابو وكما يقالوا موكو أفوغانغو موكو أفوغانغو الواقع خير شاهد وكين في ميزي جنوة سي ستواسيو كين ميزي خير شاهد نمهم يميزا الواقع خير شاهد إجابةي نومهمني ميزة يعني إجابةي نومهمني بجيزة ورينزوبوند الواقع خير شاهد ممكن أقول الواقع خير شاهد ومهمني تنقصي وكيف نجابة تنقصي إجابةي نومهمني بجيزة تبغى فالقدرية خرجت بين أظهر جمع من الصحابة وقدرية أبا نبابدة بهكنا قدر وهكذا دين جاء الله سبحانه وتعالى خرجت بابا يهو باقرا قي بين أظهر جمع من الصحابة بابا يهو مجيتيتي أو الصحابة هاتي لتسين دار جابا صحابة وهاري هاتي لتسين دار جابا صحابة ليجي هاري مجيتا عبد الله بن عمر مكومين مجيتا وتا مسلم حديثي يا أمبري حديثي يا أمبري فإنه حديثي أكبر يمولي الأربعون النووية هي حديثي يا أمبري بريوكو عبد الله بن بريوكو عبد الله ابن عمر أزنى رواية يا عمر يكون بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عند النبي صلى الله عليه وسلم يبانجي كفوغتي يبانجي كفوغا قصة يا قدرية يبانجي كفوغا قصة قدرية ورجوة يوم جيت عبد الله بن عمر باصرا نوتانجي مهكنا إجينو وبتانجي يعني معبد بن خالد الجهني وبتانجي يبقى وبيري مري باصرا برهقروكا وجاء إماك وجاء كريب عبد الله بن عمر وجاء كريب نبري وين موسى جدوين ويمان صلى الله عليه وسلم كجيان قوى بوازك وهاكاني قدري إسي وهاكاني قدري بمزبت نيتي تقوى فوغا كان وصير نيكوزة تقوى كويتوكا لكو هاشو بانو غانا باري قوى هاكانا إمني مونيني زوكو يميرا بفاتر جيندو بس هو عبد الله بن عمر برامو باز ديرو القدرية شيخ رفوة الواقع خير شاهد جابا نمهمني ميزة كاني نمهمني بجيزة عربكو كبيركو القدرية أبا قدرية بهكان أهكان جنو خرجت بين أظهر جمع بابا يهو تنوس باسو وتسيب باهو بين أظهر جمع بابا يهو مجيهتي تسيندا موتين الجبا سوها بابا يهو باريهو حاجي أغتيوك أبا قدرية وحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما في البراءة منهم شهير مشهور بيتنا حديثي عبد الله بن عمر كوكوي تارولا في البراءة منهم كوكوي تارولا بابا قدرية يحديث عبد الله بن عمر شهير مشهور من حديث إزغتاني وهو أول حديث في صحيح مسلم كان دي من حديث يامبير مجتاوتا صحيح مسلم شيخ رانجا كوريكي أغرغزا أبوندي وطيكو نكوفو غاليو كوباهو مبالي كوي جيه جيو نيني غوصا كوم مريا بايو مجيه تامبيري تاكوا سيارا بايو مريدو بيه بجوغاب جيو ntabwo bihagije mu gukora kifitayini salaf mu kugena no mu kugaragaza igisobanuro cya salaf kubera ko hagomba kongerwaho hagomba kugirwa kuri igisobanuro cyo kubaho mbere kw'igihe hagomba kongerwaho kaidun muhimu n'igifungo cy'ingenzi aricyo kuba uwabaye mu gihe agomba kujyanirana agomba no kwemeranya na Qur'ani na hadithi wa fahmi sahaba nuko abasaba bakoze iki bayisobanukiwe tugarukire hangaha tugarukire kuri iyi kuri iki kintu kuri interuro tuzakomerezaho ubutaha ejo insha Allah. Naam. Nkuvuga rero kubaho mbere kw'igihe ntabwo bihagije gukora iki ntabwo bihagije byonyine ahubwo umuntu agomba gukora iki hagomba kwiyongeraho ikindi kintu cyo gukora iki cyo gukurikira Qur'an na hadithi ariko bijyanye na fahamu y'iki
nafahamu ya basahaba rero kubaho mbere byonyine gusa ntabwo bihagije ko umuntu yakwitwa ko ari mubeza batubanje kandi ko bakurwaho urugero rwiza ahubwo abagomba kongerwaho muwafakatu huri kitabi wa sunna wafahamu sahaba agomba kwemeranya akajyana na Qur'an na hadithi nuko abasahaba bayisobanukiwe n'iyi kayi ya gatatu al-Qur'an wa sunna bifahami sahaba igihe kintu cya gatatu cyo gukurikiza Qur'an na hadithi nkuko abasahaba bayisobanukiwe igihe kintu cya gatatu nicyo gituma abantu bakora iki abantu benshi bajya muri bid'a kubera ko abantu benshi kudakurikira Qur'an na hadithi nkuko abasahaba bayikurikiye cya gatatu nkuko bayikurikiye nibyo bituma abantu bose bakora iki bagwa muri bid'a ubutsiko bwose ubona bwose bugwa mu bihimbano kuko ikintu cya gatatu kubera ko ugasanga abantu bose bitira ngo twebwe dukurikira Qur'an na Sunna dukurikira Qur'an na Sunna ariko iyi kayi igomba kubaho ese Qur'an na Sunna ubikurikira ubisobanukirwa nkande ubisobanukirwa kuri fahamu yande ubisobanukirwa nkuko abasaba babisobanukirwa ntabwo ariko cyangwa ntabwo cyangwa ubisobanukirwa nkuko abashehe bayobye babisobanukiwe rero iyo umuntu ese fahamu y'abasaba akareka kurikira Qur'an na hadithi nkuko abasaba babisobanukiwe ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam niho usanga umuntu yakoze iki yinjiye muri bid'a rero iyo mpamvu y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ibajose itsinda rizakiranuka ni irihe ku munsi w'imperuka aravuga ati man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi niba abandi bazakurikira iki niba abandi bazaba bari ku nzira nge ndiho uyu munsi n'abasohaba banjye mutuma kuri iki sallallahu alayhi wa sallam yongeraho iki n'abasohaba banjye nkuko bavuga fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw niba kurikira nibemera aho bahuje n'abanaswara n'abandi nk'abo ngabo nibemera nk'ibyo mwebwe mwakoze iki mwemeye faqad ihtadaw bazabayobozi bazayoboka numva rero niba ushaka kuyoboka ugomba kwemera nk'uko intumwa n'abasohaba basobanukiwe yani nk'uko abasohaba basobanukiye Qur'an na hadithi yabikwiye ku ntumwa y'Imana nushaka kuyoboka ugomba kwemera nkabo ushatse kuyoba kora iki yitandukanye n'uburyo basobanukiwe agatangira kuzana amafuhumu za arase aya agatangira kuzisobanukiwa nk'uko wishakiye niba usanga abantu bakoze iki bayobye na wallahu a'lam سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك